Isengesho ryo gusabira abarwayi. Bavandimwe, nimugire roho mutagatifu n'ingabire ze zose. Iyo tuvuze gusabira abarwayi, tugasabira ugukizwa kw'indwara z'umubiri, indwara z'umutima, z'ibikomere by'amateka, indwara z'imyuka mibi zikomoka kuri sekibi n'ibitero byazo, tuba dushaka guhamya ijambo ry'Imana. Iyo dusomye muri Bibiliya, kuva kera na kare Imana itabara umuryango wayo igihe abantu bugarijwe, iyo bemeye kuyihindukirira bakayemera kandi bakayizera. Mu gitabo cy'Ibarura umutwe wa 21 umurongo wa 4 kugeza ku wa 9, Imana yagiriye mu muryango wayo ibahakiza inzoka z'ubumara kandi yongerera kubaha isezerano na Hamani warurwaye ibibembe. Mu gitabo cya kabiri cy'Abami umutwe wa 5 umurongo wa 2 kugeza ku wa 19 yaje kugirwa ubuntu, yongera gusubirana umubiri mutaraga. Ezekiyasi yakijijwe urupfu anongererwa iminsi yo kubaho, tubibona mu gitabo cya kabiri cy'Abami umutwe wa 20 umurongo wa 2 kugeza ku wa 11. Ndetse tubona abantu banyuranye bakijijwe ubugumba bakaza kubona urubyaro mu zabukuru. Twavuga nka Sara mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 18 umurongo wa 9 kugeza ku wa 14 n'umutwe wa 21 umurongo wa 1 kugeza ku wa 7. Twavuga Ana mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 2 umurongo wa 9 kugeza ku wa 28. Twavuga uyu mupfakazi w'Isarepta wazuriwe umwana kandi agatungwa mu gihe cy'amapfa kubera impuhwe z'Imana. Igitabo cya mbere cy'Abami umutwe wa 17 umurongo wa 17 kugeza ku 23. Twavuga Elisabeti waje gusama mu zabukuru muri muka umutwe wa 2 umurongo wa 11 kugeza ku 25. Nimwibuke aya magambo Yesu yabwiye Yohani igihe yari ari mu buroko akohereza abigishwa be ngo bajye kumubaza bati, mbese uri wa wundi ugomba kuza cyangwa dutegereze undi? Yesu yarabasubije ati, nimugende mutekerereze Yohani, ibyo mwumva n'ibyo mubona. Impumyi zirabona, bacumbagira baragenda, abakene barakira, ibipfa amatwi birumva, abapfuye barazuka, n'abakene barigishwa inkuru nziza. Ibyo tubibona muri Matayo umutwe wa 11 umurongo wa 2 kugeza ku wa 6. Mu Ivanjiri dusangamo amagambo menshi atandukanye atwereka impuhwe za Yezu Kristu umukiza n'umucunguzi w'abantu. Ushobora kubibona muri Luka umutwe wa 7 umurongo wa 20 kugeza ku wa 23. Yezu rero afite ububasha bwose kucyitwa ikibi kugira ngo akure muntu mu ngoyi y'icyaha, ari nacyo twita icyago cy'amahirwe ya muntu. Muri Mariko umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza ku wa 12 barabidusobanurira. Aho Yezu yanyuraga hose yagiraga neza,
mu nsisiro yigisha mu masengero ni nakwekizaga ikitwa indwara n'ubumuka. Inkuru nziza ya Yesu si ijambo gusa umuntu avuga, iherekezwa n'ibikorwa. Ibyo mubibona muri Matayo mutwa 9:25. Yesu yita ku barwayi indwara zose. Ikijije wari urwaye igicuri, Matayo 17:14-18 akiza umugore ku munsi w'isabato muri Luka 13:10-13, akiza umunyarushwima muri Luka 14:1-4, aho muri impumyi yabuvukanye muri Yohana 9:1-8, akiza igipfamatwi Mariko 7:31-35, akiza umutegeka w'abasirikare umugaragu, amukiriza umugaragu we muri Matayo 8:5-13, asura Lazaro, Yohana 11 asura umwana w'umupfakazi muri Luka 7:17-17, akiza ababembe, akiza nyirabukwe wa Petero muri Matayo 8:14-15, akiza abantu bose ku buryo bwose mu bihe byose, aga akiza abamwegereye babimusabye, agakiza ababisabiwe n'abandi, akiza n'abo ubwe agiriye impuhwe ku bwende bwe. Uwo ni we Yesu Kristo, umukiza n'umucunguzi. Ingero ni nyinshi kuko batwereka ko ndetse n'imibiri y'abatagatifu benshi bapfuye ishobora kuzuka muri Matayo 27:52, ko Yesu aho yigaragaje ubuzima burongera bukagaragaza ubwiza bwabwo mu ishusho Imana yaburemanye. Inkuru nziza tubamenyesha yuko Yesu ari muzima nuko ijambo rye ridasaza, ridahinduka, kandi umwizera wese arakira. Ushobora no gukora isengesho nawe wisabira gukizwa. Mana yanjye uhoraho ugategeka, Mana ugenga wa byose, wowe ugenga imitima n'imibiri yacu, ndagusingiriza ikuzo ryawe ryinshi, njye umwana wawe ugukunda ku izina ryawe. Ndagutakambiye mperetse uburwayi n'ububabare bwanjye aho butuka n'ikibutera, vuga indwara yawe nuko wiyumva muri aka kanya. Nyongerera kwihangana no kukwiringira impuhwe zawe. Yesu Kristo uri Nyagasani, umushumba mwiza n'umwami wanjye, uri umucunguzi wanjye aka kanya, wazanywe no kugira ngo isi igire ubuzima. Nguhanze amaso, rambura ikiganza cyawe cyo
umporeko unkize ukize ikitwa urwayo cyose ukize umutima wanjye ukize roho yanjye igutunganire ukize umubiri wanjye hagurutsa mubyinire mumuhamya w'urukundo rwawe nzagushimira imbere y'ikoraniro rigari urakoze Yezu kuko wumvise ubutakamba kwanjye nzakuramya nguhimbaze kuri Imana yisesuye ikuzo Yezu gira ubupfura n'imico myiza dore mfukamye imbere yawe dore umwana wawe ugukunda ndarwaye ubu burwayi bwanjye urakuzi sinshidikanya ko mu mugambi wawe no mu rukundo rwawe no muri gahunda yawe mpari Yezu Kristo nshuti dahemoka ngwino muri iki kuri ubu buriri ndyamyeho ngwino kuri ubu muri ubu bubabare ngendana shyira ikiganza cyawe aho mbabara kamura umuze mu mubiri wanjye ngwino unyongerere imbaraga unganirize umare irungu unkize ukwigunga no kwiheba unkomeze unyongerere ukwemera nisunze umutima wawe ugurumana urukundo ukunda muntu ngo ntoze kwihangana no kwiyumanganya kwitonda no guca bugufi naba ndwaye cyangwa se ndi muzima ngushime mu bihe byose Yezu mwiza akira ubu burwayi kandi ntandukanye nabwo nduwawe mu nyanja y'impuhwe zawe mpashyize ibigize byose nihakorwe iteka ugushaka kwawe roho wawe nanyobore umubyeyi Bikira Mariya nsabire ubu n'iteka ryose ndakwihaye ndakwiyeguriye bidasubirwaho ganza kurizwa muri njye shengererwa ratwa kandi ushimirwe wowe yaguhariwe ikuzo n'ubugenga ubundi iteka ryose amina.